Utujumba, uduce tubiri tw'utujumba nitwo tubera umuntu w'umugabo nkanjye. Ihangane rega, abasangiye ubusa bitana ibisambo. None se ikiro kimwe twatetse wagira ngo tukigabagabane gute? Wasanga na rudomoro yongeye agakoramo. Ubuse iyo ufata byibura ikijumba cyose, eh? Rega jya ubona ko dufite n'abana benshi, buriya nibo babigiyemo. Ubusura nagusigira ibintu bimeze gutya. Gute utagira umuntu mukundana kandi uri umukobwa mwiza, ugaragara neza, ugaragara ko uri umukobwa w'umuco? Ku ishuri uza wambaye ijipo ndende igukora ku maguru hasi. Wenda uyu munsi wambaye igitenge, wihangane kuba wenda nje nawe nje nkaguhamagara uri iwanyu, nkagukura epfo iriya, nkakuzamura nkakugeza hano. Impamvu mba mbikoze, mba ngira ngo mama wawe na papa wawe batabona yuko basi batavuga ngo uriya muhungu umwe arashaka kurumbya umukobwa wacu. Gute udashaka kujya mu rukundo? Njye uko ntabishaka. Ubwo nta mwanya mbifitiye. Nta mwanya ufitiye kujya mu rukundo? Hakuze urukundo ukuntu ruryoha. Njyewe mu gihe cyose iwacu ntaragera aho mbakura ngo ngere aho mbageze, ntabwo ibyo bintu byantera umwanya wo kujya. Imodoka ni iyacu twe. Wenda ndavuze ni sohokera mu modokari nijya mu kazi, nta kintu uri kumvamo. Ubu nta modoka ndi busohoke, muragenda usige ku kazi, nurangiza ukomeze izawe. Fate moto, sohoka ufate moto. Wese wayifashe. Umva rero nkubwire, twishimiye hano. Njyewe maze iminsi numva nameze neza. Sohokera mu modokari wigendere, ikibazo sohoka. Njyewe ntabwo nsohokamo, ntabwo nsohokamo. Njyana ngeze ku kazi, noneho ugende mu byawe. Ariko buri munsi nzajya mpora ntega moto dufite imodoka? Ntabwo ndi busohoke. Ntabwo none ngiye mu kazi, none ngiye ahandi hantu atari mu kazi, ngiye Wowe ahandi ugiye Ngiye ntabwo handeba. Wowe genda ungeze ku kazi, nurangiza ujye mu zawe. Urakaza ntacyo kamahane, yitwara akira, yitwara. Noneho nimba uri umugabo, icara ujyayo, genda, sa nk'ugenda, twara ugenda. Mana, mana, uriya Sohoka mu modoka nigendere. Ntureba. Nta kintu maze. Cyakoze ndumva nishimye. Please kiss me, I wanna kiss you. Gutyo gutyo, oya oya, gutyo kabisa. Oya, ariko ntacyo, wakomeza iyo myuko yawe ukareba uyimushize, icyo bitwaye koko. Noneho birenze kuva mu muhanda, bisigaye biza mu rugo iwanjye.